kwiga usobanukirwa icy'ingenzi. Ibitekerezo by'Imana ntabwo hari harimo ko umuntu agira iyi mitima ibiri. Yifuzaga ko agira umutima umwe. Mu ngobyi ibiti byari birimo, icyabuzanyijwe cyari icyo ngicyo, ariko hari harimo ikindi giti cy'ubugingo bari bakwiriye kuryaho. Tubona hari ikibuzanywa, tukabona hari n'ibidafite ikibazo twaryaho. Ikintu gitangaje ni uko byabagendekeye icyo gihe, n'ubu ngubu nibyo bigihari. Ubu dutekereza mu buryo bubiri, bisa nk'aho rwose umusaraba wa Yesu ntacyo wakoze. Bisa nk'aho, cyangwa se reka mvuge itorero ritazi iby'umusaraba namba, cyangwa uko babwirwa umusaraba n'uko bawutekereza bikaba bihabanye n'igisobanuro nyakuri cy'umusaraba uko Bibiliya cyigisha. Kubera ko iyo wumvishe igisobanuro cy'umusaraba uvumbura yuko umusaraba wa Yesu ukuraho umutima umwe ugashaka ko tugira undi. Icyo mvuze